Ndi papa Sava. Ese Marigo. Kame papa Sava. Izini nini zo bita imbwija? Ho izo nini ni imbwija? Utoto two hasi n'utubogere. Ese? Ariko tubogere buryo nitwa turyoha. Iyo bari twusoromaho. Apo? Hey. Kandi ubona n'ukuntu naniwe ase ubuhati birayi aya masaha ntabona nakubwiye ko ndi buzane n'umukitse none so sanze ndyamye ni mwangu kuko gute wataye ubundi urabihata ubundi kuvanaho igishishwa n'ukuntu bisigaye bihenda ikiraya cy'igihumbi ubundi iyo bitekere naho ngaho nago byaribwa ibyo mukaba ariko tubirya ku buryo nabiteka maganda se ukabirongo ukabikata kandi ugereka ibishyimbo ugereka ibishyimbo bya kanga se Oya nawe rwose ngaho watinze kandi rega mbashonje urabizi ubushonje ariko rwose ndimba nawe ntukandenganye suko wakanaje umbwira wakabanje kumbaza uti urumva umere ute umeze ute ubuzi ku ibintu ngaho basi sorry ngaho basi ndoma bite se namahoro ngaho basi sorry eh ko muri nawe arize se
none se Marigo ubona nzi ko tugiye kurya ubundi tukaba turuhutse kosa ndimba naruhuka kuri aya manywa nari kuba nduhukanya nyine n'uyu mwana w'umukobwa akara ariko narakunda gutera icyumba se kiratunganyije wenda ngo namara kurya hete aruhuka ko yambwiraga ko arushye ndimba urakomeje se ariko ntacyo nta nicyo bitwaye nundi tuzaturara mu buriri bumwe nundi se kuri uwanjye wowe nande nande mwese muri abanjye yaba wowe yaba we ngo ndimba uzi ko wajya wabambwira ko ukina filime nkagira ngo barakubekera uratebye ugatebye uzi ko nari mpamutse ngira ngo nibyo kidoma hakurya se muri aho namahoro aruhuye n'umutwa uteka nsuze mari gahita ndebye yarageze ntago ari kukuramutsa rego uyu ni mukeba wawe ako ndimba wajya ureka gukina ngo ukine n'abana bumva ariko se umwana ngo ndacya urumva ayo magambo wawe mukeba wawe byakire kandi ubitera amahano mukiranye se mu buhe buryo yagiye gushaka kwa nasa rero umubwire wenda sinzi najyaga mbigucira migani ntunabyumve se uyu mwana se uyu mwana dufitanye igihango dufitanye igihango kuva kera buriye niwe muntu wamfasha akaboko kugera kuri bitugezeho byose hanyuma bikaba yamfasha akaboko muri za 76 niwe muntu wabashe kunjyana amfashe aragenda no muri Kongo angezayo nari umwana mutoya niwe yari mukuru aravuga atari ku mwana nari kwikundiye ngwino nkwigisha akazi turagenda nkubita mwishyamashyamba ya Kongo turagenda ducukura gasegereti ducukura gasegereti dushaka matini turacukura noneho urabona hari imyobo ibi iri mu birombe hari ibigenda icya hari bizamuka rero nago twagiraga amatoroshi ya yandi bambaranga ziraza guhura he no kuba umwana uretse tubanze wumve ese ndakubwira intandaro yo kugira ngo ubone uyu ari mukeba wawe none utangiye kandi reka mbanze mbikunyuriremo utagira ngo ni ibintu byaturutse nahanga urumva none se uratega amatwi kanaha se uyu mwana rero nibyo nakubwiraga aranjyana anyigisha akazi ndakora tukajya tugira igihe tukagaruka mu Rwanda kaji wacu mu gihe cyo gusubirayo akankoraho ati tugende ariko yaje kurwara arwara indwara nyine urabona twagendaga mu mwobo tukava nkaha tukagera hehe mu birometero nk'8 twagendaga ducanye amatara bacana gutya ayo kandi nta nubwo yabaga arimo peteroli ibyo ndabizi gusha ku nyigo ku jyewe noneho aza kurwara rero aza kurwara indwara bita glucose ni silicose niba zazindi barwara silicose numvaga ari glucose ni silicose urumva ko biraza kuko umuntu w'umugabo yamenyeye kugenda arya amabiso urumva za glucose ziba zigukukiyemo ariko se nk'ibyo uzanye imbwira aho bihuriye nk'ibyo uzanye hari aho bihuriye by'amabiso uko biso nibyo ko mbuze biswe nta numvishe biso ngaho urote ibyo uvuyemo bizo bizo sebizo ibyo reka tubyihore reka dukomeze ingingo twa hanyuma arwaye aza kurwara umunsi umwe rero arwaye ndavuga nti reka kugira ngo tuzacyure umubyizi ndemera ndamurwaza amezi 6 yose nkora ngenyine kugira ngo tujye ducyura umubyizi nyuma rero nange yaje kundwaza ubwo bagiraga gutya bagiye guturitsa bafata ibyo bitaga ibijumba ine bacukura gurutare bagashyiramo icyo bita ikijumba bagacukura handi n'umwa bagashyiramo icyo bita ikijumba nka kwa kundi hakurya abajya babikora ujya wumva biturika bagashyira akagozi noneho bakajya kure bamara kujya kure hari ukuntu bagira batya bakavuza ikintu kivuga inzogera kugira ngo abantu nyine bo kwikanga bagaturitsa baturikije rero ntabimenye sinzi ukuntu ibibuye byaje bigwaho abaraje nk'urubanya iyi ndatari yari itarangana icyo aragenda ayikurura hasi irakobagurika arankurura ariko angeza hanze ntibyangwaho icyo gihe ubwo nanjye nararwaye yakoze amezi aya
akora wenyine nawe ngo tubone umubyize ko twasaga nyine twakuraga nk'abafatanye nyuma yaho rero yaje kuremba arembye sha ndavuga nti ntakunda aravuga ati reka ntahe ntago nyishoboye kandi koko ntabwo aragishoboye ndamufata yari mukuru mukubita kubita umugongo ndamujyana mugeza ku muhanda kuva aho twakoreraga muri iryo shyamba kugera ku muhanda naho hari kuva nkaha ngaha ujya nka hehe ujya nka za rusatira urahabona se rusatira ra oya nka za rubona nka za rubona ndamuheka ku mugongo ndagenda re urwo rugendo mugejeje ku muhanda ngize amahirwe mbona ikimodoka habagaho imodoka urumva muri za 76 hari hariho imodoka by'ibikamyo ariko bifite kirya kinyuma kimbaho bampenda henze umushoferi umushoferi yavugaga igiswahili ndamubwira ndamuhenda henda ndamubwira nini saidiye abaranyumvishe abaramutwara agiye ariko asiga mbwiye ijambo aravuga ati ndagiye urabona ko ndembye nshobora kugira nyankagenda ngapfa utaraza utaragaruka napfejo bundi umwana w'umukobwa uzaba ari mu nabanje w'umuhererezi mu bakobwa kuko ntiyarazi niba umuhereza azaba umuhungu cyangwa umukobwa ati uwo mwana rwose ndamuguhaye azaba uwawe turanywanye uzamurongora umutunge kizaba ikimenyetso cy'uko twabanye twakoranye neza ubu rero Margarita rwose nari ndimo ishyira mu bikorwa kugira ngo igihango nahanye n'uriya muvandimwe kugira ngo kitazadusama kandi nagaburira nta nubwo byansama njyenyine nawe wabigenderamo ubusa urabona utamaze ntumaze gusama se wagira ngo cyansama njyenyine twajyanira na da ngaho rero ngaho nagira ngo usobanure impamvu uyu mwana w'umukobwa aje ndimba papa sava papa sava wahamaga ese ubundi wabaturanye papa sava nkikira Marigo Marigari wabaga yabaturanye aho hasi bakadufasha ndimba ariwe kandi ndimba ngendera nabikubwiye kuva kare n'ibintu biruve muri byirenge papa sava Marigo Marigo ndimba wari aho hagiye nabaturanye ko ndimba abaye iki Aba ikindi ndabikubwiye. Ndi kiki bayi? Igirange gira Yesu guri mu biki wo. Igira yo bayiva mu hanga. Ave utamukubita. Uramucura umwuka ndugira cyane. Aba yikise. Nari ndi mu yari pranka. Iki yari pranka. Pranka. Eh yari pranka. Nari ndi mubwiye ko uyu nyine muzanye ngo abe mukebe tuzajya tubana mu nzu twembi ari igihango nagiranye na se nuko ariko yari pranka ubwo rero ntarasoza inkuru umubwiye ko bagiye kujya babana none se kudatarwa ngo ujyane kwa muganga ndamushobora kuko njyenyine koko wamfashije nugira za nimero za ambulance wamfashije koko none se ariko ubundi ubu ngubu ibisa ni iby'iki ibi ni iby'iki iyi ni imyenda iyi ni imyenda imyenda y'iki ni imyenda y'agahinja nari nagiye nyine bisobanura ari no kudidima kandi byose narabikubwiye ko ibintu biri bushobora kubyirengera ngiye wumva ubundi ibi bintu biri bube papa savan hagira ubimbaje mana yanjye wanyirije umugore uyu munsi papa savan reka mbanze nkubwire ko bigenze bye n'ite wanyirije umugore uyu munsi bikaba ibyanyu ibintu bya franka ni murake mbabwire uko byagenze nigenga atazagira ubimbaje ndo ndo ni mende nimo none se yakagera hata papa savan jye wumva nkubwire ukuri byanyanze mbabarone ndamatwi higendere n'abayobozi batansanga hangaho byari bimeze bite njyewe ndi ncuruza imyenda mu buzima busanzwe imyenda y'abana ndimbati yaraje mu isoko ncururiza arambwira ati umugore wanjye aratwita ari hafi kubyara mfasha undebera utwenda twiza ndadutoranya
tuje ndanganire byiza nimba umugore wakuru watabasha kuza mu isoko reka ngiye ngutoranyirize hanyuma dupakire valise tuyijyaneyo tumwereke hanyuma we yicagurire bitewe n'ibyo ashaka tugeze mu nzira ndimba atarambwira ati mfasha nkurere umugore wanjye Franka mbanze mubeshe yuko uri mukeba wiwe ari undi mugore nsanye Musa ubu mwari muzanye imyenda mukamubeshya ko uri mukeba byose n'indimba tubikoze mwari muri Franka ngaho Frank Frankinga noneho akira Franka ariko ubugorye mwihaye ni bibigati tarura umugore wawe wambwa ndamushobora se tarura ndamushobora se wamfashije mfasha Franka mfasha pasava mfasha zinga naho dodo n'icyuma cyangwa uziko icyuma cyamutema yesa barasora yesa barasora I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.